Kurushinga tubasabiye umugisha. Data mwiza wo mu ijuru, nk'uko kera washyingiye Adamu na Eva, ngwino uyobore ubukwe, umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Urukundo mufitanye rukomeze gukura amanywa nijoro, niyo mpano tubasabiye. Mufatanye byose, musangire byose, murajye musenga natwe tuzabazirikana. Umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Igihe kirageze musezeye ku babyeyi n'abavandimwe, gusa ntimuzabibagirwe. Uwiteka barinde mu migambi yanyu, mu kubaho kwanyu ababera umujyanama. Umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe. Umugisha aba bombi n'amahoro adashira, bazabyare bazaheke bayobowe n'umwuka wawe, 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 n'umwuka. Ugukuye mu rugo iwanyu uramuzi shenge, ni rwego mubahizi nk'Imana somuka umuguranye so amahitamo yaje, niko bigenda yo, niko bigenda yumama. Ngize mu buntu z'urwunge, urugo ruhire, urugo. Urabeho shenge, usanze uwagukunze Imana yagukwitiyemo, nguzamukunde nawe agukunde, maze azajya gutashya mwicaranye. Ngize mu buntu z'urwunge, urugo ruhire, urugo ruhire se nshuti zacu, yeah. Kandi twese twaje turabasuhuza, turabasuhuza, tubifurije amahoro, umuhorakeye gakoni k'abakobwa, turabasuhuza mukabyagaju, turabasuhuza. Tugabiwemo n'umuryango mugari, tuje tuyobowe n'umusaza Tareka Jean Marie Vianney, niwe uje uwurangaje imbere. Nagira ngo nkubwire ko intore y'umuryango ari umusaza Maritade, niwe mukomeza kuganira, yari akwiteguye nk'inshuti ye ikomeye cyane. Twagira ngo dusabe noneho muzehe Maritade, nakiriye abo tunganya uruhanga, ntabwo natinyuka kwakira umusaza Rutareka yahageze kandi uhibereye. Nagira ngo nguhe akanya wakire umushyitsi waza kugana. Turagushimiye Data twese uri mu ijuru, turishimiye ko wabanye natwe, tumushimiye n'iki gikorwa twateguye ukaba wemeye ko gisohora neza nk'Imana, izina ryawe rihimbazwe. Buri wese wageze aha ngaha umuhe umugisha, kandi gahunda zikorwa zose ziyoborwe nawe mu izina rya Yesu. Vianney. Karame. Mwagize urugendo rwiza. Cyane. Ni imvura igwa hano, nawe iwanyu ni uko? Iragwa rwose cyane. Ariko mugeze murayibuza kuza. Oya. Iri buze. Iyo ubukwe bw'imvura nk'ubu butangiye, haba icyo bita amahumbezi, imvura iraza kubusoza. Turaba tubireba niba muri abavubyi. Ntabwo turi abavubyi, turasenga tukerekwa. Ndakuzi rero nk'uko uyobora gahunda akubwiye, tubifurije ikaze mu muryango wacu, kandi nawe n'umuryango wanyu mwicare mugwe neza, nk'uko uriya mwana baze baririmbira ngo mwicare mugwe neza abashyitsi bahire. Ahubwo muri aka kanya nagira ngo wongere ibyiciro uze duhoberane cyane, hanyuma cyane none wakubita hasi. Oya ntabwo, ahubwo ko ngoroye hepfo ntuzunika nkagwa. Ni nkuko hejuru no kugira amahoro. Oya nawe. Nawe uwo mugabo si murumuna wanjye ntumureba cyane. Kuroho marita turaho ni amahoro. Amahoro. Mwaje n'inama cyane, twaje amahoro. Abakobwa beza muze bakira umubyeyi Tareka, hanyuma akira izimano ryawe. Nangiye gutanga nyir'urugo ku bantu babiri igikoni cyawe uramukwiza kandi ntabwo. Rutareka rero rwose kera tukiri abana twajyaga dusakuza sakwe sakwe soma soma nawe aracishe rero, ariko inka yanjye byihorere turavuga. Reka. Maze muvandimwe, impanuro tugejejeho n'abandi bagereho, bitagira ngo twiherereye ngo inkuru zishekere nto, ariko nagira ngo abakobwa n'abasore bakiriye bariya bashyitsi bose kandi bicare mugwe neza. Urakoze cyane cyane. Twese ubu tugiye gusangirira hamwe. Yego, maze biragaragara yuko igihe cyacu atari kirekire, kugira ngo aba bana bageza ku bashyitsi bacu amafunguro cyangwa imizirano babikora bitonze. Maze turaza gusaba MC aze kuguha akanya utangire umusango kugira ngo tutuze igihe. Murakoze, ndabona nawe abizi, ngira ngo yambwiraga ati ntugire ikikudindiza. Ikaze ikaze. Murakoze, bamfashe babahe amashyi impundu bishimira ibyiza twatangiranye kandi turabona. Muvandimwe Maridadi n'umuryango uhagarariye, Abanyarwanda benshi bagira imvugo itari iyo ngeri ko nabivuga, akabwira umuntu ngo naje nisanga, kandi uwisanga adafite icyo asanze. Naje nsanga abavandimwe dufitanye isano, naje nsanga imiryango duhuriye kuri byinshi, kugabirana inka, guhana abageni, naje n'umuryango mugari mperuka inaha mu muryango wanyu nzanywe no kubasaba irembo ry'umugeni. Ni niyo mpamvu uyu munsi mbasanze mu birori bikomeye ntabura kuzamo, ariko kandi ntabwo natinyuka kugira icyo mvugira mu imbere yanyu ntaberetse ko aho dukomoka dukwiye gutura dukuriye. Hari umwana w'umusore uri kumwe n'umukobwa, aho bagerageza banzanire mbature, munyemereye nkomerezeho. Yewe mukobwa, uyu mukobwa ntiyaje yikoreye, aje yikoreye imbaraga w'umusore, ariko uyu ni uhereza. Nagira ngo mwihangane basubiye bari bagomba kuduhereza ahereze ngo ahereze mugenzi we. Urakoze mbona rutareka. Nari nabasabye ngo iri ni ituro mbatuye, kandi mufashe nkomeze kugira ngo umuntu umwe yaravuze ngo hari abavuga ngo dutunguze uburyo umwete, amubaza undi harya umwete ni utungura uburyo cyangwa uburyo aribwo butungura umwete. Ariko hagati y'abagabo nka Rutareka na Maridadi, nagira ngo dushake uburyo bwose bwatuma gahunda twatangiye tuyikora nk'abagabo nk'uko turi. Nk'uko usabye cyane twakomeza no gusubukura kandi ntabwo ari bishya cyane. Naje mu muryango wanyu mpagize umuryango mpasanze mutoya, urankunda, ukunda aho dukomoka, batugaragariza ko mu miryango yacu dusanzwe duhana inka n'abageni, murabitwerekanye nawe twari kumwe, simbeshya, mutwemera irembo ry'umugeni Jacqueline Mukarutesi, mutwemera ko duhawe uburenganzira bwo kuzaza kumusaba hari imiryango migari, ndetse mutubwira ko nubwo inka zagiye mu kato Ariko tuzashaka uburyo tureba inka ziri hafi aha ngaha tukazibona zikajya mu zanyu. Izo nka zaraje zigera inaha ngaha ngo zibe zimenyera izindi. Tutareka buri munsi ugenda kuko ushatse turaguha umugeni. Oya, icya kabiri uravuga ibyabaye. Ndavuga ibyabaye icyo gihe, ariko uyu munsi wa none naje mu muryango mugari. Waje gusaba umugeni. Naje gusaba umugeni. Ngaho usaba. Ndasabye manongere nture inzoga yo gusabira. Haguruka muko ntazategura uko uzataha ejo abutangira none. Ni kweli mwakire tururuka. Ndagira ngo iri turo rya kabiri aho se ndi umuyoboke w'ukuri n'icyo usangamo wemera umunsi wa karindwi cyane rwose, ariko iyi ntabwo isogongeye turabwirwa n'iki ko ari iy'umunsi wa kabiri. Rero niba hari umusore uzi kuri abasore bapfurikira dore ngo iruhande rwawe ngaho sogongeye ubwire waje kuko ni inkangaza iraryoshye wa mugabo. Nibyo koko ni umutaba mwiza cyane muremure wanyuze muri ukongeramo amazi cyo ukora kugira ngo utaza gusimba. Oya, bari amazi ari hafi ya wenda birenda gusa mu mbabarire. Rero babifotoza nk'iyi irimo imbetezi ariko iyi yera imbetezi naburuta ntabwo murabetera. None si yifoto y'imiki ibeteye. Oya, buriya hari abantu bo mu idini bengaga inzoga yitwa kagugu, ufasha umubyeyi inkongoro ye bagashaka umutobe bakawutunganya, nuko ni uwo nguwo ni bene uyu nguyu niwo watugeneye. Numvise ko watugeneye umutobe urashya burya bwose ntabwo nari mbizi. Ntabwo wari ubizi. Noneho wahiye subirayo ugende ubutari. Oya, tutareka komeza noneho komeza. Nagira ngo rero munyemerere twakwemereye mbasabye umugeni witwa Mukarutesi Jacques. Musabira nde? Ndamusabira Nduwayezu. Tuyambaze. Yitwa Tuyambaze. Tuyambaze Daniel. Iyo tureba Yesu tukavuga Yesu, icyangombwa turaganisha ku Mana. Sura rero akubwira izina rye. Oya, yitwa Tuyambaze Eugene. Ariko ikiba gikomeye ugira ngo naje nitwararitse amazina y'umuhungu, kuko ari uwawe. Naje nitwararitse amazina y'umukobwa nsaba. Twebwe se dushaka kugira umutwe wawe. Nanjye nagomba siyo mpamvu se muzatayo ntabwo mukumira umutese n'undi baduhinduriye. Atamwumvise rwose Eugene komeza. Niwe rero naje gusabira uyu munsi. Subira mu cyicaro cyawe kandi ubaze umuryango. Reka rero kubatera umugongo badahinduka. Yaba ariko ntibiteye niwe. Rwose muryango wa Sylvestre mwumvise icyifuzo cy'umubyeyi Vianney reka koko yaje kuri urugo rwacu igihe gishize, umunsi azaza n'umuryango we mugari akadusaba umugeni we yari yatubwiye Mukarutesi Jacqueline. Rero Mukarutesi abana bacu niko bitwa bose, aravuze Jacqueline, dufite uwitwa Juliet, dufite Juliana, abana bose n'abana bacu. Rero kubizi twakwemereye irembo, ariko gusaba umwana mutoya mukuru ahari ntabwo ubundi ari byiza mu Kinyarwanda. Kubizi Juliana niwe mukuru, bagira inama y'icyo twakora kugira ngo twemeze ubusabe, noneho Mukarutesi ariho mukuru. Mutamubona ntabwo utaha. Ntahari. Ukazagaruka? Oya, reka nkubwire, uyu munsi naje gusaba. Waje gutegeka? Oya, naje gusaba. Nimumbwira muti aracyari mutoya, ndasaba. Ubizi se wowe? Ndakubwira, ndasaba. Naje kuko mumpekera none ningaruka gutugutsa umwana azaba yarakuze. Ese nturahabwa umugeni uti mumpekere? Oya, ndakubwira, urambwira uti hari noneho ndakubwira nti yewe nimunyemerere, mwanyemerere irembo ry'umugeni. Inama icyo twakora, inama twakora ni uko mwe mwanyemerera mukampa umugeni. Mukanshuka? Oya, kanshuka ntabwo umwana muto ntabwo umujyana, ntabwo umujyana, ni ukumusaba gusa. Wumvise umuryango wacu ni ukumusaba gusa. Urabigoreye noneho ubwo cyane nje gusaba umugeni. Rero nagira ngo mu by'ukuri icyo avuga ni ukuri. Iriya nteko y'imbere ntihagire ikivugaho, yewe n'abategarugori mutabavugaho, kuko kwa Vianney bose babatirijwe Rwamagana mu diyoseze, ari ni Rwamagana cyangwa ni Kibungo? Ni Rwamagana. Rero nibwira ko mwese muri abakristo, naho benshi bagiye bavamo bakajya kwimikwa hariya muri Muhazi, nabo ariko ubwo bacyakize. Rero reka mbaze umuryango mugari batubwire ko yitwa Nkubana John, kandi murakuzi, akuzeho byinshi. Ndamuzi koko buriya, ahubwo ibyo uyu munsi nibyo natangiye gushidikanya. Mbere afata irembo yari yatubwiye irindi zina, none atubwiye Eugene. Yatangiye kujya ahindura. Eugene ni umushaka, nanjye nabyibajije nsanga ahubwo ndetse mwari nababwiye. Na mukuru wanjye yari aho arabyumva, ahubwo nayanemeje ibyo byo mwemeye ni kuko bambone warahari, ariko ntacyo, ariko ntacyo yaje gukora aha ngaha. Ndabizi, cyangwa niba waherekeje Dide. Si uyu mugabo uramuzi ko utamusuhuje? Uwo mugabo hari ahantu tujya duhurira mu kabari, igikorwa gikomeye, aranze yitwa Imana turi kumwe, Emmanuel Uwizeye Imana. Nabyo se kandi ndabeshya? Atatu yose aranze nabo. Arakoze Muzehe Vianney. Uraho Uwizeye Imana. Uraho neza. Kandi burya Uwizeye Imana ntacyo ajyamo, njye nabera aho nagenda. Wari umusore none urashaje. Nashaje ngo bagire isamarobe. Ntabwo urabona rwose imvugo ihinduka. Ndabizi. Arakoze rero Muzehe Vianney, ngira ngo aje mu muryango atugana adusaba umugeni, afite kwizera ko ntacyo yatuburana, ntabwo twamwima umugeni. Ariko kandi umugeni nk'uko umusaza akaba ari n'umubyeyi wacu, ariko nshimire Vianney ko yabyemeye. Uyu munsi bwa ari ugusaba, igihe cyo gutebutsa nikigera Jacqueline azaba yakuze cyane. Imana ishimwe, aguhe amashyi cyane. Reka mwazanye n'ubundi si gutera intebe hariya, ibintu byose urabizi byo kwa Vianney. Wazanye se? Yizanye ni ku musaza icyitso yaje mbere hano bamenye ibyaha byo tuvuga, ariko amarenga ntabwo birirwa bavuga ngo yihandagaza ajya hariya avuga ati ntabwo twabaho umugeni. Iyo tuvuze barikiriza nk'iwanyu umuryango wacu, mwambabare mukamuha uburenganzira nk'uwampaye, nkemerera uriya mugabo Vianney umugeni adusabye. Ubwo abakirisitu babyemeye. Babahaye amashyi cyane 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 cyane. Hari ikindi se Vianney? Ikindi ni ukubashimira. Neza watera ubwatsi barabukura. Turagira ngo inzoga kuko si yo gushima ijambo ryanjye cyane yo gukura ubwatsi. Ndabashimiye. Subira hariya ariko ndayisogongerayo. Oya, ni uburenganzira bwawe. Fasha vi. Niko bya wari wanze ko nyipfundura najya kubwirwa n'iki kuhiye urumpfunyikiye ikibiribiri. Oya oya, ntabwo ari ikibiribiri. Nitwo nyipfunduwe kugira ngo bayumve ko ihiye koko. Yararyoshye ariko ntabwo ihiye isi cyane cyane. Maze gushimira rero mugenda tukwemereye, igikurikira urakizi, wataha ukazagaruka hakurikiraho iki? Ubundi buri muntu yemerewe umugeni agashimira, amara gushimira agakoshwa n'umuryango ashimira. Yene rwose urapanga ibintu, iyi nzoga niyo gushimira. Umva Marida, ariko wavuze n'izi ngizi ukazana, ariko mbona izo ngizo, reka nkubwire. Zana inzoga, niba wanga kuyitanga reka tugarire aha ngaha, ntawe ujya koshereza ku busa, urabizi. Ntwara inzoga imwe nkani, zana eshatu, ntwara ebyiri nkani. Reka nzire rimwe, reka nzire rimwe. Imana bagahora wabonye inzoga bagiye gukosherezaho, iyi ni imwe. Inzoga ya kabiri ni iy'abadamu, iya gatatu ni iy'abana. Maze gusa ntihagije cyane. Rero ni mubyeyi kuko turagira ngo tumubwire ko twamukosheje, twaramukosheje inka zo twamukosheje kandi twarazishimye cyane cyane cyane. Hanyuma nyuma yabwo ubwo bazanye n'abatahira cyangwa nako n'abatahira si abashumba, baraza kutubwira amazina yazo tuzaturutsemo cyane. Gusa hari ikindi ushaka kandi izuba ujya gushaka umugeni bikomeye. Wenda njye hariya ndabyemera. Hanyuma inka wadukwereye twazishimye, ariko ibyo ari byose nibazanye na Dieudonné, se Dieudonné yashize isoni, ashobora kuza tukamuramutsa. Icyo ni kimwe. Icya kabiri cyo nakubaza abantu bo cyane mwaje mwicishije bugufi kugira ngo tumubahe. Niko nikuye twicishije bugufi twamugambane, twaje mwakoze si iki? Twaje tuje kubasaba umugeni. Ahubwo ukoze nabi iyo wica bugufi wamaze abantu. Reka yatunganye iwacu umuryango wacu tuzira kwica cyane pe. N'abagome murabatunga. Abagome bazakomera iyo bagana. Bakomera iwacu. Nimutubwire icyo ni icyaha uratangiye. Reka nkubwire, niba hari umuntu witwa bugufi wica, niyica ahubwo yarishwe. Turaperereza ahubwo yarishwe. Kandi wabyeyi muraperereza haba ntawe iwacu, ntabwo twicishije bugufi, mwamushyizehe, ntabwo ari iwacu, uramwihakanye, ntabwo yageze iwacu. Mwihakanye umuryango wacu. Bugufi se tuba tumwicisha tumushakanye. Ariko yewe reka tubyihorere. Ariko reka mubyihorere, si ibyo kuvuga. Ibyo ni inzigo nayo. Ni inzigo, nta nzigo yo kwica bugufi. Reka rero usabe icyo nawe bigusabye mbere. Byari aho niho nashaka. Hehe. Wa muhungu wanjye uti yashize isonoya arahari kubaramutsa rwose tayari. Tayari ni iki? Tayari ni ukuvuga ntabwo yoroshye igiswahili mbese ariteguye. Nagira ngo mwize na mwize. Oya. Dieudonné tayari. Oya. Ari tayari ndetse tayari rwose. Nanjye ko nitwa Maridadi nawe tayari. Ngaho mubwire tayari azatubwire tumuramutse. Tangirire kuri uwo musaza, ubu twese turi tangira kuri uwo hirya yanjye. Aturaho tayari. Njyewe ndi tayari, ndicaye tayari. Kuna tayari Dieudonné, kuna tayari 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 tayari, kuna tayari Dieudonné. Niko vya abana basa beza cyane, nagira ngo mugire mutya hano. Noneho Vianney ambwiye tayari aho ari. Gatire ntabwo mwakigira imbere agasohoza ababyeyi. Ntabwo mutegeka, reka Vianney ari umubwira. Viya Karame, niho twereke Dieudonné. Tuyambaze iri ntabwo ebyiri, rimwe, kabiri, gatatu. Ureba se Dieudonné noneho byatayavuyeho, abasigaye niba tayari cyane. Dufite abasore beza, natwe dufite abakobwa beza, areza ejo bundi tayari. Vianney nawe uzabe tayari ugaruke cyane cyane, babahe amashyi ahubwo banyarutange. Reka rero mbwire abashinzwe protokolo bashaka ibyiciro bya Dieudonné n'abamuherekeje bose, ariko mwa ababyeyi mwashimwe MC uzi ibyiciro ko ari ibyiciro yakowe zirashimwa. Abaje iwacu rero tugira uko dutwara, maze abandi bankundire bashinga urutanga babe bahagazeho gato, tubanze tugeze Dieudonné. Nguyu ni umwami akunze kubaha, dore uko bazajya bamugenza. Bazafata imyambaro y'umwami bayimwambike, bazafata ifarashi y'umwami ayigendeho, bamuzengurutse umurwa bamuririmbira, uko bazajya bamugenza. Jya mu byicaro bikwiriye umukwe. Maze rero Dieudonné muri abo bagabo bamuherekeje afite nawe yahawe uburenganzira bwo kuza. Muwe mushinze urutahunga, muwe muhawe uburenganzira urabuhawe. Ngo ubone ipari wapanze imigisha, nta byo gupima ikuraje no kumwitwarira. Arakoze cyane Dieudonné, amashyi menshi, amashyi menshi. Batambuka bajya mu byicaro rero, hano tugenda dukurikiza uko gahunda zipanzwe. Ubu pare nawe pare muri aba basore se hari uwubatse urimo? Arimo. Muri aba se hari undi usigaye? Hari undi wubatse urimo? Bivuze ngo nta protokole bakeneye, mutambuke mu byiciro byanyu nabo. Barakoze cyane rero, nagira ngo nsabe imiryango yombi yongere ibashimire ibaduhera amashyi. Umuhungu nasubiye dore yakonje. Ntabwo amutunganije, ntabwo abatunganije, burya bajya inama Imana irabasanga. Bajyaga inama? Bajyaga inama. Hirya inama n'umuntu umutunga urutoki. Oya. Nyamuneka ibi bintu ko byakozwe. Ariko utunze undi urutoki aba yitunze nye. None ibyo yakoze. Oya. Bitwereke ko bitunga enye. Ibibaye bigiye kuba byiza kandi bidushimisha. Ibihe? Noneho uracyakomeza gusaba? Ndacyasaba. Uburenganzira mbasaba ni uko mwanyemerera Mukarutesi buriya mu kanya umusarabuze ati umukwe wacu iyo yicaye yigunze, nemere neza ko mubidukorera. Mbe wakoye ko musasira agasumba ko kera byagendaga, ariko agasumba uragira ni gahari kabonetse, ahubwo ni etaje. Reka mbaze umuyobozi wa gahunda tumenye ko Jacqueline yiteguye. Ndumva umusabira Dieudonné, we ntunamukumbura. Jacqueline mutubwirire ko umubyeyi amushaka, atambuka neza. Jacqueline atambuka mu ngendo nziza yatojwe, atambuka mu ngendo nziza, agira uko agenda ntiyihuta. Tambuka Amatereka Mfizi, abari aha bamwumva amashyi menshi cyane, bamukomera mu mashyi. Jacqueline niwe yasesekaye yagushaka. Gutambuka Jacqueline yarabitaga. Niko bigenda mahitamo yaraberewe umugeni mwiza. Mubyeyi Diana. Karame. Jacqueline yifuje ko aza akajya kuramutsa Dieudonné, ndagira ngo abanze akuramutse kugira ngo baramuharaniye cyane kandi turamukwemerera. Hagararaho musaza we namuherekeze, ngwino musaza we, muze mwembi. Jackie wahoma, uriya musaza uramuzi? Aha mwabyumvise, waramuzi umusaza we. Rero utareka ashaka inzoga y'umusaza we, ntabwo asigara, ntasubira yuzuza akagukoresha arahagije n'ibishobora karamuhaye, kandi hari n'inkongoro yarayisigaranye. Igendera mwana we, subiramo. Rero muvandimwe, ndagira ngo mbanze mbaze Jacqueline amwereke aho yahoze wose, urebe witegereze abo bantu baje kwemeza yuko tugura Rutarika, babasuhuza pe mu kuboko kumwe. Aha amashyi impundu. Reka turebe hepfo hariya rero, bariya abashyitsi bahire baje baherekeje umubyeyi Rutarika, wababonye? Urabazi? Yego, ndabazi. Usanga barabazi. Ubwo se mwebwe mukoze iki ko bazi? Abazi ko mutajya mwishima. Aha Rutare, umugeni wadusabye ngo Jacqueline, kandi tumuhaye ari umwana ukiri muto, ubu bagiye mu maboko yawe, kandi nawe uri umubyeyi wazitera intambwe uze mugushyikirize Jacqueline Theodore n'indi giti ngaho. Gira umugabo, gira umugabo. Ngo aramushimye, aramushaka. Mwana wanjye, uvuye mu muryango dukundana, uje mu muryango ugukunda ukazagukundwakaza, uje mu muryango uri mu mwanya w'ababyeyi bawe, nkombo rusanze rutareka rutahemukira mu muryango. Nanjye rero umugabo ukireka wawe ngo yagiye yisabira nka wa wundi, ngira umuhungu wanjye, musore wanjye, nibakwe nkwereke Tambuka neza. Icyanzanye n'aha ngaho ubanzanye usutya ubengera, ariko uri muri uyu muryango, maze uze umugwe mu byaro. Genda kigabo, kandi aha nk'umwana wasomesha uryohe wowe mutwe wanyu. Nanjye rero ahariwe bene byo. Amahoro y'Imana bari namwe mu rugo rwanyu. Barakoze cyane abasaza, mwongere tubashimirire ku mpande zombi, mubamera amashyi menshi cyane. Dieudonné rero ati mukunzi mwiza, mfite icyo naguteguriye. Ati banza ufate iki gihuru cy'indabo, narebye icyagushimisha, nzi ko ukunda ururabo. Akuyemo impeta nziza cyane itagira umukunjo. Ati sheri wanjye, urwo ngukunda ruzazira konje, nzagukunda iteka. Abari aha mwese mubambera amashyi menshi cyane. Akabateye imbere y'abasaza, aravuga ati rwose nanjye bari umugabo, murakoze cyane. Shaka muhobere neza rwose, ntabwo akora mu kigo cy'ubutaka, ntabwo agateye. Yongera muhobere imbere y'ababyeyi, muhobere kabisa, mushimire cyane. Ati sibyo gusa muri iyi mpano, ati iyi mpano ikunezeze mukunzi mwiza. Yereza. Ati urwo ngukunda ruzira konje, ati nzagukunda iteka, akira impano nabiguteguriye. Impano nziza cyane. Saba abiwacu kumuha amashyi menshi cyane. Jacqueline azanye umukwe mwiza, mwongere mumumpere amashyi, tumwakira neza mu muryango. Amwereka abagenda asuhuza, aba bose ni ababyeyi banjye n'umuryango wanjye, ni wo muryango ufite umugabo mwiza, rubajye rubasuhurize. Maze Dieudonne uyu mubyeyi sinatinyuka kumukora mu ruhanga, ariko umunyambikira ingofero. Arakoze cyane ku mpano nziza cyane, mushimire Jacqueline, arakoze cyane. Bagera mu zabukuru aho uzakandagira ntazanyerere. Ati ndagushimiye umukwe mwiza. Jacqueline akomeza amutambagiza, amwereka umuryango, amwereka umukecuru, umubyeyi wamufashije muri byinshi. Ati byo nagushimira sinabona uko bingana, ati wagize uruhare runini mu buzima bwanjye. Ababyeyi nabageneye impano. Ati aka gaseke gapfundikiye byinshi, mubyeyi mwiza. Akomeza amutambukana, amwereka n'abandi mu muryango abasuhuza, kugira ngo uyu akabashimiye mwe. Yes, nawe aramushimira, amuha impano yamuteguriye. Atakira impano nziza, mubyeyi mwiza. Ati ibi nari nabiteguye ko nzabashimira mu ruhame, mwagize uruhare runini cyane mu kurera Jacqueline, mwereka ababyeyi, kugira ngo mumuhe amashyi menshi menshi menshi, mwakire umukazana, mwakire umukazana mu muryango. Dieudonne ati era aha ngaho usuhuza umuryango wanjye. Ati muraho neza. Akomeza amwereka abasuhuza, bamwakirana impundu n'amashyi menshi. Jacqueline yageze mu muryango, adakira ingofero izuba ryizambwije. Umusaza neza cyane araberewe, wagira ngo atakira n'inshyimbo y'inkoni. Ntuzanyerere, ntuzatsitare, mubyeyi mwiza. Abari aha babambera amashyi iyo Jacqueline nababwiraga nakunze. Tuyamba mujye muhindukira murebe aha ngaha. Ati Jacqueline ati nagiye kwibonekera, ati impano niyo twaguteguriye, wagize uruhare. Mfitiye turaho neza mukazana wanjye. Ati ndetse si ibyo gusa, hari n'impano naguteguriye. Ifoto bayifata neza. Turakoze cyane muhungu mwiza uzi gutoranya rwose pe. Abandi bantu b'ingenzi mfite bashiki banjye, ati mfite abandi bantu b'ingenzi mu buzima, mfite abashangazi, mfite ba masenge, nabo ngwino basuhuze, bamuha ikaze mu muryango, baturakaza neza kandi turagukunda Jackie wacu. Jackie ati si ibyo gusa ntibirangirira aho, nanjye hari impano nabateguriye. Batambuka bigira imbere kugira ngo impano nziza niyo mwateguriwe, kugira ngo mukomeze mugubwe neza muri ibi birori byacu. Atakira impano bateguriwe, ni impano nziza cyane. Ndetse ati si ibyo gusa, nje mu muryango nkunda kandi nanjye nkunda. Ati rero nagira ngo mbigaragarize imbere y'amaso y'abantu, mbaha impano. Atagira nawe impano naguteguriye. Ati mbere yo gukunda Dieudonné narabanje nkunda. Impano nziza cyane yewe nigeramo nanjye mfite icyo naguteguriye mu kazana wanjye mwiza nkunda wanjye. Ati mfite impano naguteguriye menshi cyane, baraberewe rwose. Hari ibindi byiciro byateguwe namwe mutambuke. Amashyi menshi ku mpande zombi. Komeza ongera umwongere, ntawe uha umugore rimwe, mwongere umwakire rwose. Jacques rero ati nanjye mugabo mwiza, ati mfite uko naguteguriye. Mwongere Jacques, mwongere rwose, muhe ubugira gatatu, umugabo aramuhata kabyara. Jacques yakowe zirashimwa. Wa mutahira wawe byagenze bite? Yashoye muhazi arahari. Enda ngutize sho. We hano turi. Ndatikura iminyaga ya Ruhuta nk'abaruhanika rw'ingenzi, nimanye inka n'inkomere negamiye inka, inka zirarisha. Navukiye mu mata nk'amavuta, nkomeye nk'ihembe, nkaraze nk'ibinono, mbyibushye nk'icebe. Mubyeyi rero izo twazanye zo kwa Rutarika akaba rwiyereka ngabo, ni umutunzi w'inka, ntabwo ari umworozi, ntawamworoje. Zirimo iyaya agahiza kamwe kamara ababyeyi agahinda, imbeho ikimbuka mu myugariro, imungu igashira mu bisabo. Zirimo rugori rweya rw'ababyeyi, iz'abakobwa babonye bakifuza gusasira abahungu ku manywa. Umusaza wayinyoye yirinda gusaza asozoka nk'agasobane. Umukecuru wayinyoye azira iminkanyari. Umwana wayinyoye azira kujya mu muhondo no ku karima. Duhagire yo mu ibanga rwayakenerwe yerekanga rwagakarawe gakariya yimyaragata byaye gatatu nyambika impeta rw'inyenyeri zibiye mu ijuru, ngo none inyana zibiye mu iriba, ngo none amazi yateye ishashi gute, ngo none icunzi yazingabye mu biganza. Umusore ushora mbere akuhira nyuma, ngo yihekenyere ibyumba ati ngo ibyo birahagije. Uzanyobwa n'uwayitambagije ijoro, nijoro ryabujije abarinzi gusohoka. Wijuje rudasumbwa n'ikibumbiro, ikibunda cyabujije abatindi gusohoka. Rw'iwacu bayita minega ya Ruhota, ikabaruhamiza rw'ingenzi. N'ubwacu bumara inka agahinda n'ubw'amahindu, ngo nawe ubuzima ari inzara n'ubw'amanzira. Mushumba ntukabure kwiriba, mukobwa ntukarara umugabo, nawe usigaye ku irembo ntiwihebere izagobora. Yanga igihe cyahenze, reka mbabwire amazina yazo. Ndavuga iyo zagize umutware zakumva igituza, zigatangwanwaho imbibi, zigakaburaho imbibi, zikavogera inyambo z'imburarugero. Bitwara amacumu y'indina yumvira ziri ku mugambi, ikifuza ko induru ivuga. Rudasingiza ibinyoma zikabije zarubyirukaga, mbonye mwaga imukomeye inkuba ya Rugomba ngogo. Rurahagarara ruvune mwerwa rwabo rwavuze mu mpande baririmba rwema nyirazo. Baragenda ba nyirazo kwikinira ibwami yitwa urukereza, niba mu ngabo z'ibikiniro. Ntibashima bo kwagenda ngo mwirana gufingira. Ngo niyo mugenga muri Rwamagana, Imana yayikinze imba yera, inyuma y'ikiramo. mu mpotore yagira mu muhozi icumi rishinga mu kiruhuri Imana iremera abanyabunga byareka baragijungiye mu bugi bihumbi ngo imbaraga zacyo ziramushegesha ubugi bwacyo muhutira hafi ngo bamurenge baratana n'abandi zikagaragara ikiyaga zikamera ikigarama kwa bene nyir'ingoma bazirayihorera batigeze kavomo ka Mutembe Nyanza bihangira ibirori indamutsa ziramukiriza Rwabugiri mu bigaro bya Rwamagana bibarira ibikori Rwanda ni impundu zivuga u Rwanda rw'ibishyikiranya abahanzi n'inkungu na muyaga batize bananiga za Kagame kuri Muhazi yagize ihembe na bibumbi ikeneye izindi rubenga bakiriye amarembera ingabo rwa Muheni ya Ruhango n'ingerakazwa n'induru umwuga batangiye kabuza ndimera rwose ruhanga rudahangarwa yemerera kuri iyi nkuyo ntabwo nagutoza kuyikoresha nabambaye nka wa wundi wogeje ibyiza bya korogate n'uburusi atagira amenyo mubyeyi rwose bakabona kwangagira abanyuma umpaye umuheha ukampa n'umuherekeza data yampaye wo gutwara ibicuba ntabwo yampaye wo gutwara ibicuma naba nigwijeho ibicumuro rudahangarwa n'iya Rugema n'iyanyu bayitane iwacu zirakamwa n'iyanyu bayitane iwacu zirakamwa utareka rwereka ngo bapfura we nyemere izo baduhaye bazibuzeho urubanza baziharira kubanza umwimura w'inzeza arahaguruka papa yumvishe ko zatashye kiramuruzi abimuhura barahurura abandi imbogo bati mbega imbungiramihigo imbere z'imutakara zikaratwa mu makwambi y'intamati zigataha mu ngoro y'intwari ngo n'intare duhanije imbaraga n'urugamba rwiza umurambi n'amaraba yambitse imanzi n'amariza akwiye nyir'ingoma n'amarere y'inyana z'ingeri n'inkiko yo muri mbuga n'imbizi ikwiye rugira abagabo umwami wizihiye nyarubwo umutendezi ndetse imbere y'abagabo Imana yamuremye ari umugaba bamugira urwego badashyikira utabira mubasanganiza ishyanga bemeye ko abategeka bumva inkataza kwegera aje mu giterane cy'abakwiye guhaza umwami washakambashe mu nama urakagira amariza ndabizi ko ibiganza byawe bitagira ubwiko turazanga abayisonga hano bampaye iwacu bavuze ko induri zivuye mushumba wihangane ntabwo ari ukwikunda iyi nkuyo iyi iwacu kandi irajya mu zanyu hariya bampaye umutobe ngo ubu umutobe ntatoranya kandi ntubwo nagaye naganiraga mubyeyi unyemerere umvangire ndabona ibi ni ibirungo Diyodo nyemerere uhaguruke ujye hejuru musore w'imbavu ndende n'umukobwa w'igikundiro munyemere muhaguruke ntugahaguruke wenyine rega uyu munsi mwabaye umwe ni nka Airtel na Tigo Takagira Imana Yakiri hano bampaye agatebe kanditseho utugambo nka dutanu aka ka sa karavuga ngo fiyanse aka ka a kakavuga ngo amagambo aka ka ta kakavuga ngo turi twenyine aka ka a kakavuga ngo arasohoye babyeyi mwaduhaye amashyi ko nta shyari dufite murakagira amata n'abayatereka muzabyare dive na divine musangire divayi Imana ibarinde divorce murakagira fisi na fisita ni umutaramyi wanyu ni umusindi usingiza inyambo abasinzi basindagiza amazimwe n'inzabone batoneste iwacu ni rwabwa badatuza murakagira amahoro urakoze cyane abigiye guhera ku nkwano iwacu tumenya kwivuga tukamenya kuvuga amahamba ndetse n'amazina yazo izi iwacu zigira amazina rero kubw'amasaha mu nkundire mbabwira izina ry'inka nubwo barayicukije ziyita mugabo wigema aho batinya n'inkuba zishinze inyota y'ingoma ni kabe ya Rutabeza mvuga rwa Mpabuka impangazamihigo yo muzima tumva induru ntiyumva ngo ituze impundu zitaha mu rwunge rwango rusanganira ime ntihora ishinze ibigwi by'indamutsa nubwo zira y'akabari yagandi zirimo amariza na Nyaheko n'ingeri zataramanye na Rurama yuheruka ku rugamba rw'abakwiye ntizigisakirana yumva inkongera avuze muheruka inkeramihigo zumva abahizi nibarazumva mu mirambi ya Nyaruguru zishinga iteka rirahama nibaraziririmba icyakorwe no mu iramba baraziririmba munini na Muganda baraziririmba cyanwa na Cyahi nibaraziririmba ingeri na Coko zigeze Kibeho zivuga amasengesho mu rukari barazumva bakanzwe n'ubwo bahumurizwa n'ingabo mu mutara baririmba indabukiramihigo nibwo bahamagaje ishango rihatse ibihogo bahamagaza inyamibwa irambagirana urugori zihingamira akarambo na Muhano zifite amaso aharamba isuku zifite amahembe aharamba ijuru zifite n'amariza y'inyama zikebutse nyirazo rwogera. Nubwo n'ikamba yambariye ingabo n'ijana ritatse ubuhoro, ni inyamibwa idakumirwa n'urwabo. Inyambo bazogera umuhanagura mu mutara, baririmba indabukiramihigo. Nibayiha umushishiro irishima, bayihira birabagirana, bayiha ibyambarwa by'imiringa, bayiha ibyansi bisa n'ibye, bayiha umwana iramwirera, bayiha umwanzi iramwireza, batera imihongera inka rugogomera nkiko. Ntizihamagaze nka Kagame bwangu nituma amajyambere azijya imbere, iyo ni nyarubazi nayahanaguritse ikiri umwana n'ubu iracyari umuhigo w'Itanganyika. Ntizicutsa ziyiririmba ingoma ivuza urwa mirindi ya Sharamanzi, zikubye umwungeri w'ikinimba, zikebuka rwema baziririmba mu mihigo. Ntizihamagaze nka Rwigemaho batinya ninde ko amacumu ziyacura mu ruganda, ziyagira injumbure, impundu zivuga kuri Kanombe, zituma ingabo zihaguruka, batiri muhaguruka nituze n'Imana nzabahemba muhindukiye. Ntizicabuka iyo misengo idasebya abatware, zirakabuza zoga inyanja zigeze inyabure rwa Kigali, zegukana ibizigira ubwo n'abahiriwe n'ibirori barahama burira. Ntitugira nyiramavaruganda, nyiramavaruganda imwe itagomera mu ngenzi, nka rugo rwa Mukinuzi, ni ingogo yo mu ngangurarugo, ni ndende yo mu z'uruguru, ni iya Rugemandongozi wa Mwaga ku rugerero. Ntiyashize umugabo kurushikana yarwishinze aho ntishoboka, yirebye ubugondo n'urugori yazanye mu maraba, ayiha umwana iramwirerera, ayihaye umwanzi iramwirenza. Be Ruhimbana rwa Mihari, be Ruganzu bagera ibando mfizi twaterekeye za Mihana, tugira mugabo wikuye mu mahina ya Rudahinyuka, nkuba yamanutse Rugaya Ntunga. Niyo yirebye ko ari mu nteko n'umutwe w'intenderi wa Nyantaba, rikaba inyubaho igikaka imfura zikunda gutaramana ziririmba. Nitugira indibori ndabukira gutabara, n'ibamba rya ngabo ni ikirezi kizunga mu jisho murarugira abagome, tugira ruhamiriza mu ndinganire, abagabo bahamiriza mu nyobo, mwiza wa Nkusi nk'abo baririmbana ishyaka. Tugira inyamba y'inyanga amatsinda irashoka, ntibazira kuka, ntibaza na rutagenda mu kimena, nkubitire ikirezi ikaba ijuru ry'ikirangirire. Tugira iya rusine ku intanguranwa intambika mugabo, ntigwabiza imirigage nayise inkata bashumba. Mubyeyi inshuti ya data, inka n'amagurwa data yamwe mu gushyikiriza inkuyo, ndabona ushaka no kugira icyo umbwira sinagusuzugura. Maze rero inka zitwa izanjye ziri mu rwuri zikaba iza data zigeze mu nama, ndabona n'amasaha y'ishoka ageze inkorera. Data umpaye gutenga ati mpagende mvange n'ikivugo icyo bibyara nzababwira, ariko amata ganze murakoze muragahora muhana inka n'abageni. Maze rero abaje iwacu, yari yambaye ishati ya returusi, yari yambaye karuvati be n'igituzi karimbura amabuye. Hey! Muramuramutse neza umwubahirize, niwe mwambaranye. Biedo nawe iwacu mwubahirize, niwe mwambaranye impeta. Neza umwubahirize, niwe mwambaranye impeta. Nimumureke agende. Namwambukira ku gasuna twahuriye mu misango, usekera usukira. Ati nanjye icyo ukunda ndakizi, nanjye reka barumwajya. Rwose ni sawa cyane, mwongere Diego, mwongere rwose, ntagira mugabe nibyo rwose. Muryoherwa rero na mama Marine, nawe muryoherwe.